Amahoro y'Imana abane nawe nshuti y'umusaraba dusangiye amakuba no kwihangana biri muri Kristo Yesu. Ndagusuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ubuntu buva ahera n'urukundo rw'Imana reka bibane nawe kandi ukomeze mu gihe gisa n'iki ngiki kigoye abagenzi, wambikwe imbaraga n'umwuka wera w'Imana, ubuntu bukomeye bw'Uwiteka ugushoboze kunesha. Niko umuririmbyi yavuze ngo umpe kunesha rero nk'uko wanesheje, hahirwa uzapfa apfira muri wowe Yesu. Reka dusenge nkugezeho message umwuka aba yaduhaye kugira ngo tubagezeho mu bihe nk'ibi ngibi. Murabizi ko twe ni umwaka wo kwegerana n'Imana, ni umwaka wo kuganira n'Imana, ni umwaka wo gukonekitana n'Imana, ni umwaka wa connection y'ijuru mu buryo budasanzwe, kandi ni umwaka wo kubona imirimo y'Imana. Nubwo biraca mu bitoroshye, ariko ni umwaka wo kubona ikiganza cy'Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye kuko wabanye natwe mu bihe bigoye, mu bihe byari bikomeye. Waraturinze, waturwaniye intambara, izo twari tuzi n'izo tutamenye. Wagize neza kubw'imirimo yawe. Warinze bashiki banjye badukurikirana hano kuri izi mbuga nkoranyambaga, warinze barumuna banjye, warinze bakuru banjye, warinze ababyeyi bacu, warinze igihugu, urinda n'ibindi bihugu bitandukanye. Imbaraga zawe zirakomeye kandi twarazibonye mu buryo tutabona uko tuvuga aka kanya. Rero turagushimiye, bana natwe. Twirukanye imyuka mibi ya Satani n'imbaraga mbi z'umwanzi, bitavuga Imana muri kano kanya biceceke. Umwuka w'Uwiteka aganze aba ari we utegeka muri kano kanya. Tubisabye twizeye kubw'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Nk'uko bisanzwe muri kumwe na Prophet Evode, umuntu w'Imana, ndetse kandi ukomeje urugendo rujya mu ijuru. Nubwo rugoye, ariko ndabizi ko tuzagerayo amahoro. Muri hangana, ndasa n'umuntu unaniwemo, ariko kandi byari ngombwa ko ntambutsa ubutumwa nyuma y'uko tuvuye mu masengesho y'iminsi ibiri. Hari ibyo umwuka yatuganirije kugira ngo tuganire n'abana b'Imana, tuganire n'abanyetorero, tuganire n'abantu b'Imana bumva ijwi ry'Imana, bizerera mu Mana kandi bahisemo kumvira umwuka. Mperutse rero gusoza amasengesho y'iminsi ibiri. Imana impa ubutumwa, irambwira ngo mbusangize abantu kugira ngo babashe kubwumva ndetse no kubwitaho ndetse no kubisengera cyane. Message ya mbere nagiye kubona, mbona abantu benshi bahindukiye bareba inyuma. Hanyuma uko kureba inyuma, mbona bose abo bantu ko bari benshi, nta n'umwe ushaka kugarura izosi ngo yongere akebuke agaruke aho yarebaga. Hanyuma Imana irambwira ngo mbwire abarokore, abantu bayo bayizera, abakristo, ngo harimo kurangara gukabije, kuko Uwiteka akibinyereka nabonaga uko kurangara. Turangaye, reka nanjye nishyiremo, nawe wishyiremo, kandi iryo wumva ko ubutumwa ari ubwawe ntabwo ari ubw'abandi. Uko kurangara turangaye, umwuka w'Imana ndetse na Kristo arambwira ngo abantu uko kurangara bafite, ngo Satani niko agiye kubafatiramo. Hanyuma mbona hariho intege nke cyane, hamanutse umwuka w'intege nke udasanzwe. Mbona abantu benshi barimo baritotomba bavuga ngo imbere twasengeye, ese twabonye iki? Ese byatumariye iki? Shuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ko umwuka w'Imana yambwiye ngo ni igihe cyo kuba maso birenze uko wabaga maso. Ni igihe cyo kubana n'Imana birenze uko wabanaga n'Imana. Ni igihe cyo kumvira umwuka birenze uko wajyaga wumvira
umwuka w'Imana. Turi kugenda dusatira ibihe bikakaye kandi bigoye abagenzi, aho buri wese arajwe ishinga n'ibye, ariko kandi mu mwuka wa Kristo nawo ni ngombwa ko tuwitaho, tukita ku cyo yasize avuze. Yaravuze ngo nimusenge ubudasiba, aravuga ngo nimube maso kugeza igihe umukwe azazira. Kandi mbibutse ko guhunikira kw'itorero, guhunikira kw'abantu bayobotse Kristo biri gutinza Kristo gucyura itorero. Mu kuri habayeho imyiteguro ya nyayo, abantu tukumvira umwuka w'Imana, tukaba mu mwanya wa nyawo, Kristo yakura itorero mu isi. Kandi icyo nzi ni uko mu bwami bw'Imana niho heza kuruta inaha, kubera ko nta kurwara, nta kuremba, nta bupfubyi, nta bupfakazi, nta kugumirwa kuzabayo, oya. Kandi hazabaho kuramya no guhimbaza Imana gusa. Bene data rero, ntihabeho kuba maso, habeho gukanguka mu buryo bw'umwuka. Ushobora kuvuga ngo ese kuba tureba hirya bisobanuye ko dusinziriye? Iyo umuntu arangaye akenshi agwa mu myobo y'umurwanya.